Deep Secret TV. Mabanga y'urugo n'imyidagaduro. Witwa nde? Nitwa Mukagahima Francine. Francine utuye? Ntuye mu Nyakibanda, mu Kagari ka Nyakibanda, mu murenge wa Gishamvu. Ngo bimeze bite? Umuntu yara umusaza bitwa Nosene. Gasizigwa. Yagiranye ikibazo n'umuntu urinda ishyamba. Witwa Nyandwi Felesiane. Sarinda ishyamba ryanjye. Ishyamba rinda rituye hepfo yacu ntago tuzi nge sinzi nyiraryo. Arangije ubwo uwo Gasizigwa yasezeranye n'uwo Gasizigwa yasezeranye n'urinda ishyamba. Basezerana akamuha amafaranga ngo 500,000 ngo akajya amuhindagiro. Arangije wa urinda ishyamba amubwira yuko azaragira atararagira nyirabuja ateramo intusi. Ateyemo intusi ahitamubuza kuragira. Ntiyamuhana ya mafaranga yiwe. Gasizigwa ubwo urumva ni ikibazo cyari hagati yabo bombi. Arangije bajya kunywa bahurira mu kabari. Bamaze guhurira mu kabari baranatahana. Bageze mu rugo mu ngo hagati hafi ku rugo rwa Gasizigwa muri karitsiye yacu. Baba baraharwaniye. Gasizigwa amukubita inkoni y'agahanga ngo we n'umuhungu we. Hari saa moya z'umugoroba. Arangije uwo Gasizigwa undi ngo yari afite umupanga arindisha ishyamba. Abamutemye ukuboko amutema n'umusaya. Wa wundi umuhungu we aba aramufashe nawe aramunigaguye. Avuze induru Gasizigwa yatashye. Ntabwo nzi ngo yarihishe. We yari yatashye iwe kuko niwe twamusanze n'abantu bamusanze. Arangije yafashe iki uwo muhungu yaratatse turatabara kuko hari kare saa moya abaturage twese turasohoka turazamuka tumusanga aho arambaraye hasi bo birutse ba Gasizigwa bigire mu ngo zabo bahise basubira mu ngo zabo kuko hari iruhande rw'urugo rwe neza. Arangije yahise tumubaza ati ninde ukoze ibi kuko niwe twabonaga yakomeretse mu gahanga abandi bagiye. Aratubwira ati ni umusaza Gasizigwa unkubise inkoni n'umuhungu we. Ati kandi ariko nanjye mfite umuhoro ndamutemye. Mutemye ukuboko mutema n'agahanga. Turamubaza ati se nitujya kumureba abaturage. Abaturage twese nitujya kumureba turasanga yatemwe yakomeretse. None ubwo niwe ntabwo yaba ari undi muntu. Ati niwe twarazamutse twese abaturage tujya kwa Gasizigwa dusanga nawe arakomeretse cyane arimo aravirirana. Ubwo twakoze iki? Twaramufashe dufatana wa wundi tubajyana ku mukuru w'umudugudu. Tubaje nirondo tubahereza umukuru w'umudugudu nirondo na n'uwisibo. N'uwisibo barangije bavuze gute? Baravuze bati nibajye kwa muganga. Umukuru w'umudugudu nta kindi yarengeje yatavuga ati aba bantu bakomeretse cyane nibajye kwa muganga. Wa wundi nimba yararebye akabona ukuntu yakomerekeje wa wundi umusaza witwa Gasinzigwa cyane yahise yigendera aracika arigendera. Icyatubabaje ba baturage batabaye bose Gasizigwa agiye kubashinja kubera ko bari basanzwe baturanye wenda abaturanyi bajya bagirana nimba yarakoneshereje nimba baramwoneshereje nimba mwarapfura bibi nimba mujya gute yahise afata ba baturage bose abashinja ko ngo bamuteze bakamukubita bakamukomeretsa. Ibyo niko yahise ashinja abaturage bose none baheze mu buroko. Wa wundi wabikoze yaracitse n'ubuyobozi burabizi ko yacitse. Abantu bacu twe turashaka ko barenganurwa. Uwo batemye ari he? Uwo batemye ari mu rugo yaranakize yibere mu rugo rwe. Abandi bari mu buroko nta kuburana baracyari mu buroko kandi niwe wabafungishije. Twe turasaba ngo ubuvugizi baza n'ibintu muri gacaca babaza abaturage cyangwa batanga amakuru y'ukuntu abantu batabaye nta wamuteze. We ninde bafunze? Wawe ni umugabo wanjye. We yarahari se? Umugabo wanjye yaje atabara nk'uko natwe twasohotse. Ubundi ni umusozi wose waratabaye nta muntu n'umwe wasigaye aryamye. Abantu bose baratabaye. Ariko arebyemo bamwe bafitanye ikibazo cy'amasinde nk'uko boneshanyije bagezaga gute arabafata ajya kubashinja ngo bamuteze. Ese saa moya utega umuntu urugo ku rundi? Ni saa moya zasangaye? Saa nimugoroba. Niho icyo kibazo cyabaye. None se muvuye kuri sitasiyo? Tuvuye kuri sitasiyo kubareba.
ntago baraburana. Bamaze igihe kingana iki? Bamaze ukwezi. Bamaze ukwezi. N'icyumweru. Kuri sitasiyo babwiye ngo iki? Kuri sitasiyo nyine batubwiye ko idosiye yabo itarahagera urukiko. Wowe ngo bimeze bite? Yewe ikibazo ufite. Ngira hino. Byagenze bite? Ukuntu ibintu byagenze. Witwa nde? Nitwa Nyiramisago Charlotte. Ni mu kagari ka Nyakibanda umudugudu wa Kigarama. Nge muri uwo mukwabo wakoze batwaye umugabo wanjye. Ariko mu kumutwara babatwaye batubwira ngo ni ibintu bagiye kubabaza bazagaruka. Ariko muri iyo minsi hari hashize nk'ukwezi habaye urugomo rwa Gasinzi Gwanoseni n'uwitwa Nyandwe Felicien. Gasinzi Zingwa yari afitanye ikibazo n'uwitwa Nyandwe Felicien. Bavuye kunywa ku muhanda baraza barwanira ahantu mu ngo hafi y'urugo rwa Gasinzi Ngwa bararwana. Barwanye Nyandwe Felicien yari afite umupanga. Ariko Noseni yari ari kumwe n'umuhungu we niwe bamufatanyije baramukubita. Bamaze kumukubita Nyandwe Felicien abona bari bumwice. Yari afite umupanga yari agiye kurinda ishyamba yitabara atema umwe mu gahanga n'akaboko. Ubwo yamaze kubona ko bari bumwica ari babiri avuza induru avuga ngo nimuntabare Gasinzi Ngwa n'umuhungu we baranyishe. Ubwo abaturage twese twarahuriye nta n'umwe wasigaye muri uwo mudugudu. Twaragiye dusanga Nyandwe Felicien arimo arakumbagurika hasi avuga ngo Noseni n'umuhungu we nibo bangize gutya mu gahanga bari bamukubise inkoni arimo avirirana amaraso n'ibitugu babikubise inkoni atabasha kunamuka. Turangije turamubaze se aguhoye iki? Ntigiye ikintu nzidupfa. Ni ishyamba yashatse kuragiramo jyewe ndabyanga. Ankubitera agatoki ngo bureka ngo nzamubona ngo nazi iwacu ngo tuzabonana. Ati kandi ni kibemeza ko ari Gasinzi Ngwa unteze n'umuhungu we n'umwe muri bo. Ndamukomerekeje nanjye ngo uyu mupanga ndawufite. Ubwo twakoze iki nk'abaturage? Twaravuze tuti rero ni ngwino koko tujye kureba ko ari Gasinzi Ngwa n'umuhungu we baguteze turebe koko kumukomerekeje nawe. Twarazamutse tuzamuka n'uwo watezwe kuko uwari wamuteze ntago twari bwamenye uwo ari we. Gusa uretse kumva ko nuza Nyandwe Felicien atubwira ngo ni Noseni ntago twari twamubonye. Twarazamutse tujya kwa Noseni turahamagara ati Noseni Noseni sohoka uvuge ukuntu utega umuntu saa moya z'umugoroba arimo arataha. Noseni yanga gusohoka. Twumva umugore waravuze ngo ubundi wasohotse ngo natwe ngo nawe ngo bakareba ngo ukuntu nawe akugize. Hashize nk'iminota icumi ntuza Noseni aba arasohotse. Asohotse asohoka nawe avirirana ibiraso mu gahanga avuga ngo nijye muteze se ngo cyangwa niwunteze ngo nimurebe ukuntu nanjye ngize mu gahanga. Twakoze iki nk'abaturage? Twaravuze tuti twebwe nta kintu twakora mwakomeretsanyije mwese. Ni kanyana na Nyandwe Felicien kuba gukomerekeje yitabaraga kuko yabonaga muri babiri agira ngo yitabara arebe ko mwamureka. Arangije tubajyana mu buyobozi tumubashyira umukuru w'umudugudu tumubwira ukuntu ibintu bigenze. Arangije atubwira ati nkamwe baturage rero munzaniye aba bantu nimutahe mujye kuryama aba bantu bakomeretse reka mbahirondo ribajyane kwa muganga ubundi bivuze ibyo bapfaga tuzabisobanura nyuma abantu bamaze kwivuza. Ubwo abaturage twaragiye turiryamira abantu bajya kwa muganga. Gusa bwarakeye twumva ngo Nyandwe Felicien ngo yacitse yagiye. Ariko twe nk'abaturage turibaza ko abo bantu uko ari babiri twabashyikirije umuyobozi w'umudugudu kugira ngo Nyandwe Felicien abacike yabacitse ate kandi babona Nyandwe Felicien yakomerekeje Noseni kandi nubwo yamukomerekeje yaritabaraga. Ariko turibaza ukuntu yabacitse kandi twabamwoherereje. Byamaze kugenda gutyo Gasinzi Ngwa Noseni ajya kwivuza banamushyira mu bitaro. Arangije amaze gufungurwa yaje yumva ngo Nyandwe Felicien wamutemye yaracitse. Gasinzi Ngwa Noseni arangije aravuga ngo ngubwo se ngo namwe ngo muricaye ngo muratimakaje ngo Nyandwe Felicien ngo yaracitse ngo nubwo yancitse ngo nakahageze sinzakabura. Ubwo tubyumva ko nyine twumva ko nyine buri umwe wese wahageze nyine azajya kumurega bakamufunga. Ubwo hashize nk'icyumwe nk'ukwezi ribu ibiraje badutwara abantu twe tugira ikibase ko mudutwaye abantu mubajyanye ngo ni ibintu ngo tugiye kubabaza ngo bazagaruka. Bukeye tujya kureba abantu bacu dusanga barafunze. Ubwo turategereza wenda ko iminsi itatu nishira bakagaruka turaheba. Twebwe tujya kuri ribu yaho bari bafungiye imbazi turabaza tutese ko twe badutwaye abantu tukaba tutazi icyo bazira mwadusobanurira mukatubwira icyo bazira.
kuri ribo baratubwiye se abantu banyu bitwa abandi turubabwira amazina abantu banyu ngo barashinjwa gutega no gukomeretsa uwitwa Gasinzigwa Nosene ubwo kuri ribo twabatekereje uko ibintu byagenze barangije baratubwiye tuti twe nta kintu twabikora kuko tudaturanye namwe ntituzi nuko byagenze ni gusa ribo ubwayo yishakira amakuru ikamenya niba abo bantu barengana cyangwa batarengana ikabarekura ni mugende ku rukiko mubaze uko ibintu bimeze kwaragiye ku rukiko rw'ibanze baratubwira ngo babajijwe gusa ngariko dosiye yabo ntagira hagera none kugezana n'isaha ntibaraburana nta kintu na kimwe n'ukumva ngo bafungiwe ngo Gasinzigwa Nosene ngo baramuteze ntibaraburana ntibarashinjurwa hashize ukwezi n'icyumweru abantu bacu barimo bararengana ubuyobozi ni mudufasha abantu bacu barenganura kuko nubwo byabaye gutyo Gasinzigwa Nosene akarega si ubwa mbere si ubwa kabiri atega abantu akabakubita tumaze gukiza abantu nka batatu Nosene afata agatega mu mudugudu tukabakiza tukamushyira mu mudugudu akabunga bikarangira ni ingeso yiwe arayisanganywe namwe nk'ubuyobozi mudukorera ubuvugizi abantu bacu bafungurwe murakoze ngwino hano ngwino nawe umbwire ikibazo cyawe ngwino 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 ndashaka wa gatatu ngwino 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 navuga ko umuyobozi yamuteze umugabo yamuteze ngo bimbeze bite bitwandi nitwize imana jane utuye he jane dutuye mu Nyakibanda akagari ni Nyakibanda ubwo rero nkuko mugenzi wanjye abivuze wowe byakugendekeye bite twebwe ukuntu byagenze umwana wanjye niwe bajyanye ubwo bari hanze barimo boga bakaraba noneho twumva umuntu aratatse amaze gutaka yari kumwe n'abashiki be abana bahita birukanka bamaze kwiruka basanga uwo Nosene afitanye ikibazo n'uwamuhaye ubwatsi arinda mu ishyamba noneho ubwo ngubwo Nosene bakamara gutabara basanga uwo muhungu ni uhagaze aho ngaho mu kayira uruhande rw'imigozi baramubaza bate subaye iki ati jyewe nkomerekejwe na Nosene n'umuhungu we ariko kandi nanjye muramubwirwa nuko namutemye ubwo ngubwo bamaze nyine kumanuka basanga ni uhari wa wundi yakomerekeje we yari yagiye ntabwo yigeze avuza induru batabaye uwavugije induru noneho bahise bamuzamukana baramubwira bati wowe ngo tukujyane ku buyobozi bw'umudugudu hanyuma mwumve icyo abivugaho ubwo byarangiye ababwiye ngo nibajye kwa muganga ubwo abandi nabo barabwira bati nimutahe ikibazo gisigaye nicyo kujya kwa muganga ikindi kibazo nacyo tuzakimenya bukeye ubwo rero bukeye nibwo Gitifu w'umurenge yaje amaze kuza yahise atwara uwitwa Shimiye kuko uwo nguwo witwa Nyangi Felesiani niho yari yanywereye bahita bamujyana bamaze kumujyana uwo bajyanye baragiye amaramo n'igihe hafi nk'ibyumweru bibiri abo ngabo batabaye bo bari bari muhira bumva ko nta kibazo bafite ubwo hashize igihe rero Nosene avuye mu bitaro kwivuza aje aza kubita agatoki ku kandi ati ni hahandi ntabwo bizarangirira aho ngaho nibwo rero ati mu batabaye ntihazabura abazagenda nanjye bakanyishyura ubwo rero nibwo hashize iminsi ribu tuboniraje irabajyanye twabajije Gitifu w'umurenge yaratubwiye ngo ni amakuru babashakamo kugeza n'ubwo rero ntitwamenye ayo makuru ayo ariyo twaje kujya imbazi dusanga niho bari turabaza batubwira icyo bafungiye bamaze kukitubwira batubwiye ngo ko ngo abashinja ngo gutega no gukomeretsa ubwo twaraje rero tujya hano ku rukiko ingoma baratubwira ngo baje ngo gusome ngo kubazwa ubwo
noneho kwaritahiye turategereza kugeza na nubu abantu bungu babagejeje ngo mu magonde ntibaburana ntibanabarekura twayobewe amaherezo yabyo wene umwana bajyanye ni umwana wanjye kaya yatabaye ari kumwe na se yatabaye ari kumwe n'abashikiwe n'abandi benshi cyane ku buryo nta gitifu yaje bakamuhata ibibazo bati ntago mwajya n'abantu ibintu byarabereye mu mudugudu abantu bose babizi ati bagiye bate kwa jonjoye bamwe bakagenda abandi bagasigara bimeze gute nuko gitifu arangije avuze ngo amakuru yabo tuzayamenya se niba ngaheribu yatwara ntibane Nibane uwa gatanu nuwo ngo bagiranye ikibazo wagiye. Nakoze cyane. Niko namwe. Deep Secret TV. Amabanga y'urugo n'imyidagaduro.